Muraho neza, tubahaye ikaze kuri cano yacu. Ese mwigeze mwumva benshi baganira bakakubwira bati mbwira uko uryama nanjye nkubwira uwo uri we? Icyo twakwita pozisi y'uryama ufashe, uko byagenda kose, niba uryama wubamye, ugaramye, uryamiye urubavu, bifite kinini cyane bisobanuye kuri kamere yawe. Gusa kuri iyi nshuro tugiye kurebera hamwe ingaruka mbi zo kuryama wubamye, kubika inda. Iyi ni pozisi ikundwa n'abatari bake kuri iyi si, gusa inshuro nyinshi ni mbi cyane ku mubiri wawe. Ngizi rero impamvu munani udakwiye na rimwe kongera kuryama wubitse inda. Uramutse uri mushya rero kuri cano yacu, turakwibutsa gukanda subscribe kugira ngo n'ubutaha tujye tubana mu biganiro tuzajya tugutegurira. Naho njyewe nk'ibisanzwe ndi Japhet Ntakirutimana. Impamvu ya mbere, udutsi duto cyane dushinzwe gutwara umwuka wa oxygen mu bwonko bwawe turabangamirwa igihe waryamye ugaramye, tugatuma igipimo cya oxygen igera mu bwonko bwawe iba nkeya cyane. Kugira umwuka wa oxygen mukeya cyane rero mu bwonko bwawe ni ibintu bibi cyane, bigira ingaruka mbi ku bantu bose, ariko by'umwihariko abashaje, abantu bafite umubyibuho ukabije n'abandi bafite ibinure bibi. Ku mwanya wa kabiri, burya iyo uryamye wubitse inda, uburyamye ibihaha byawe, ikintu gikomeye cyane gituma igipimo cy'umwuka wa oxygen mu bihaha byawe byakira kiba kidahagije. Kutageramo rero umwuka wa oxygen uhagije, ushobora kutabyumva neza cyane usinziriye, ariko mu gihe ubyutse mu gitondo ugasanga bisa nkaho neza neza utigeze uryama, ugifite umunaniro wose uko waryamye umeze, akaba ariko ubyuka. Ku mwanya wa gatatu rero turahasanga ingingo ikurikira, igifu burya iyo nacyo wakiryamiye, ni ukuvuga igihe uryamye wubitse inda, cyangizwa cyane no kuryama muri iriya pozisiyo. Buri gifu gikora amanywa nijoro. Igihe cyose rero uryama wubitse inda, ingufu nyinshi cyane n'ibiro byawe uba ukigeretseho birakibangamira cyane mu gukora akazi kacyo neza, ikintu kitari cyiza na gato ku buzima bwawe. Igihe noneho uhisemo kuryama wubamye kandi wari wahaze cyane, birashoboka cyane yuko usibye kubangamira igogora, utuma umubiri wawe ukoresha nabi aside igira uruhare mu igogora, by'umwihariko ifasha igifu gusya ibyo uba wariye. Imikorere mibi y'igifu nyuma y'igihe kirekire, birashoboka cyane ko gishobora kwibasirwa n'iyo aside, kikaba gishobora no kuzana ibisebe. Ngaho rero niba ukiri kumwe natwe, kanda like dukomeze. Umwanya wa kane turahasanga gupfunyarara isura. Ese byigeze bikubaho kuryama uryamye wubamye, isura yawe bugacya mu gitondo ukireba mu ndorerwamo ukareba ukuntu uba umeze? Birashoboka cyane yuko uzabona yuko bimwe mu bice by'isura yawe uzabona ko bimeze nk'ibyapfunyaraye by'igihe gitoya cyane ku isura. Gupfunyarara bishobora kuba bitewe n'ibiro byawe byari bitsikamiye ku isura, ariko nanone kuba amaraso atabashije gutembera neza mu isura yawe nabyo bishobora kugira uruhare mu gutuma isura yawe ipfunyarara. Birashoboka ko kubyuka mu gitondo
ukireba ugasanga wapfunyaraye, watekereza ko ari iby'igihe gito, ariko uko ibi ngibi bikubaho kenshi, birashoboka yuko uzagera aho ugasanga cyabaye ikibazo gihoraho, iminkanyari yakuzuye mu maso ndetse no mu gahanga. Birashoboka ko rero gukunda kuryama gutya bishoboka ko n'ibindi bice byawe, cyane cyane ibyo mu gatuza byegereye ijosi, bizatangira gupfunyarara. Ni byiza rero niba ushaka kwirinda ibi ngibi ko uryama mu bundi buryo. Impamvu ya gatanu, ubusanzwe uburyo buri natirere umuntu yagakwiye kuryamamo ni ukuryama ugaramye. Igihe wubamye rero byanze bikunze uragonda ijosi, kandi urarigonda cyane kugira ngo ubashe guhumeka. Ibi ngibi nubwo ubikoze ushaka guhumeka, biragira uruhare mu gutuma ijosi ritagubwa neza. Ndetse mu gihe ubyutse mu gitondo ugatangira kumva ibimenyetso nko kubabara ijosi, wahindukira ukumva urababara ibikanu. Ibi ari nabyo bakunze kwita kurwara urukebu. Ibi nanone bizakubwira ko umubiri wawe utaruhutse neza uko bikwiriye igihe wari usinziriye. Ku mwanya wa gatandatu, igihe uryamye wubamye, urutirigongo rwawe rufite ibyago byinshi cyane byo guhinyagara, kwigonda, kutarambuka nk'uko bikwiye. Ikintu gikomeye cyane urutirigongo rwawe ruba rukeneye cyane. Abahanga benshi bagaragaza yuko ku manywa urutirigongo rwawe rwirirwa rwikoreye ruhanganye n'ibiro byinshi cyane by'umubiri wawe. Mu ijoro urutirigongo rwawe rukeneye yuko uryama ugaramye kugira ngo ruruhuke. Birumvikana rero yuko mu gihe ukunda kuryama wubamye bibangamira urutirigongo rwawe, bishobora no kugukururira uburwayi bw'umugongo. Ku mwanya wa karindwi, kuryama wubitse inda kubera imbaraga nyinshi cyane n'ibiro byinshi cyane ushyira ku mutima wawe, ushobora kudatera neza amaraso cyangwa se ukohereza amaraso mu buryo butari bwiza. Ibi ngibi bizatuma ibice byawe by'umubiri bitandukanye bikeneye amaraso, harimo ubwonko, umwijima, impyiko n'ibindi byinshi by'ingenzi bikeneye amaraso menshi bitagerwamo n'amaraso ahagije. Ibi ngibi uko bikubaho igihe kirekire nabyo si byiza ku mubiri wawe. Ku mwanya wa munani, igihe nyine n'ubundi ukunda kuryama wubamye, bya bice by'ingenzi by'umubiri wawe ntabwo bizageramo amaraso ahagije. Ibi bizagukururira yuko igihe ubyutse mu gitondo uzatangira kumva utaruhutse neza muri rusange. Ibi biterwa n'uko amaraso aba atatembereye neza mu mubiri wawe kugira ngo ibice bitandukanye biruhuke neza, bucye wumva nawe waruhutse neza. Ikiganiro cy'uyu munsi rero twifuje kugisoreza aha ngaha. Turagushimira kuba wadukurikiye, kandi tugushishikariza gukurikira n'ibiganiro byacu tugutegurira by'ubutaha. Urakoze cyane, naho ubutaha.